Aba baturage batuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango baravuga yuko itangwa ry'ibyo kurya baribonamo ibibazo bikomeye birimo kwakwa ruswa ndetse no kuba harimo ikimenyane gikabije. Ndacumbitse. Mu kuba ncumbitse ngira giye kubwira uwisibo ngo nanyandike badukize muri guma mu rugo aravone muri essence bitabana batanu. Nanjye n'umudamu mu by'ukuri nabo wese ndagwa essence ndayikura hehe. Ese bwo tayizana nago ndakwandika ese andenga yandika nyirinzu ari hano ari nguyu barabikora nge nago mbeshye baratwimye nta kintu baduhaye hari abo bahaye nabo batahaye ubushize barabya baranditse turabapanga barenga barindwi banditse nyirinzu wenyine ne wari hano yarafashe nahise nabwo aje gufata mu bana batanu mfite nageze mu gatsata iriya nyabugogo kwikorera imizigo barambuza ndagaruka nyine mu gipangu habamo nk'abantu barindwi bakabarura nyiri igipangu wenyine akaba aribo bahibiriye bitangirwa ku muryango iwanjye ntibampe kandi nanjye ndi umukecuru nta nishoboye ntacyo dore utuntu igirayo Batangaza kandi ko inzara igiye kubica bitewe n'uko ibyo kurya bari guhabwa ngo babona bidahagije biturutse ku miryango batunze mu ngo zabo ibituma bavuga yuko bibaye ngombwa bakingurirwa bagasohoka bakajya gushaka ubuzima n'imibereho nk'uko byari bisanzwe Mbonye ari dukeya kuko batanze ibintu bitahwa n'abantu batanu cyangwa batandatu ingo eshanu ntago zakwirwa ushatse wanareba ibiryo baduhaye mu isi ahubwo sinzi aho biri gupfira kugira ngo batange duke kandi twese tugomba kurya ntabwo bihagije ashingira ko ari bikeya iyi nzara yatwishe twashondere tureba abantu bari kubyigana kubera inzara ubwo numva uri umuntu ufite umuryango wenda abana abantu batanu ukaba wicaye mu rugo icyumweru bakaguha ibiro bibiri by'ifu ni umunsi umwe nawe urabyumva ejo nyine ukomeza ubundi buzima hagomba kureba ukuntu badufasha niba ari ngombwa tugaduha ibiryo biduhagije ndi umubyeyi w'abana batandatu n'umugabo turi abantu umunani babitanze inshuro ya kabiri nta n'inusu y'umukene arabona cyangwa yakawumva nta kazi ngiyo n'umugabo nta kazi agira ntabwo wabimenya kuko bari kuzana ibiryo bikeya bidahagije abaturage mu isi bo bazanye nk'ibintu byarya abantu barindwi bonyine no muri cya gihe cyashize n'amata y'abana sinigeze mbonaho n'agakombe na kamwe nge mfite ikibazo cy'inzara kumva ibiryo babitanga ntabwo barabimpa umugabo wanjye ni umuyede nta kintu agikora nta kazi afite ni ukwirirwa mu rugo mwitange inama abaturage kuri twigiye mu kazi kacu baragahagaritse ubu nawe wembwa rero baratuzaniye inyungu kandi njyewe naburaye nabwiwe nta n'ubu sindi kuri lisiti y'abafata ibiryo mugomba kuturengera rero niba mudashaka ko inzara itumara irabahitana benshi cyane ahubwo inzara itumereye nabi cyane inzara ntabwo yorohera abantu kuko ibi bintu biri gukorwa inzara iratwica rwose bishobotse twakora akazi kuko n'ubundi inzara nitwica turagenda nta n'aho turi buke kuko urabona tumaze icyumweru nibwo bagiye gutanga ibiryo urabona iyi sibo koko iri bugabane ibiryo bingana kuri bamutwara sibo bakunze kugarukwaho cyane ko aribo ba nyirabayazana yo kudaha abaturage ibiryo bihagije nk'uko leta iba yabibageneye baganire na BTN TV nabo batangaje ko bafite ikibazo gikomeye cy'umutekano wabo bitewe n'uko abaturage babishundika nyamara bakavuga ko ibyo kurya baba bahawe ngo batange ari ibyo ngibyo bakavuga ko nabo bakeneye ubuvugizi bitewe n'uko ibyo kurya bahabwa ngo baha abaturage babo basanga biba bitabahagije urebye ntabwo bihagije ariko tubitanga uko natwe twabibonye ashwe ntabwo ibi niyo byahaza abaturage ni ukuduteranya n'abaturage abaturage bamwe bavanga ntabyo babaha ariko ntabwo umunyesibo yatanga ibyo atabonye impamvu bavuga ko urugo ari urugo ku rugo none turaho abantu bageze ku icyenda hagasigara abantu makumyabiri kandi umwe wenda yabonye ibyo kurya abandi bose bagasigara nta kintu babonye bigatuma rero bavuga ko twebwe abatwara sibo hari ukuntu tuba twabigenje nyamara nta kundi ibi nibyo baba baduha ndebe ibi nibyo abantu ntabwo bihagije ahubwo mfite ikibazo cy'abaturage baba bamereye nabi bantuka bajya ngo nabiriye twebwe nk'ibi biryo baduhaye twebwe dutanga ibiryo baduhaye kabisa rwose ni ukudutanya n'abaturage nta niyo mpamvu mvuga ko ufite ikibazo cy'umutekano muke dore ibiryo bampaye mfite abaturage bagera muri 40 ni ukuvuga ngo muradukorera ubuvugizi hejuru bagerageze abaturage
batuzanira ibyo kurya nta kibazo. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingisa Pidance avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yagarutse kuri bimwe bigenderwaho mu itangwa ry'ingano y'ibyo kurya umuryango ushobora kubugenewe. Impamvu nuko twari tumubajije bitewe nuko hari hamwe usanga bafata ibidahuye n'ibyo handi bafashe, akaba yanatangaje yuko mu gihe hadakurikizwa itangwa ry'ibyo kurya riba ryagenwe bagiye kuzajya babikurikirana bigendera ku ko imiryango ingana byo twita family size ari umuryango ufite abana benshi, no kuvuga bagiye bagabanyamo ibice bitatu, abafite hasi abana batatu, abafite hagati y'abane na batanu, batatu na batanu, n'abafite batandatu kuzamura, noneho bakabagenera bakurikije ku muryango ungana. Muri Kimisagara hari bagenzi banjye Ndahiro Valence Papi yakoze inkuru bari gutanga ibiro 25 kuri uwo muryango w'abantu bari hejuru y'abatandatu by'akawunga, ariko muri Gisozi by'umwihariko ni ikibazo ubona ko gishobora kuba kiri muri Gasabo hose. Hari aho nageze nsanga bari kubaha ibiro 6. Ubwo ibyo mwabonye twabibonera gihamya kugira ngo tubikurikirane. Yego. Nta kibazo, aho mubona bitagenda neza mwajya mutumenyesha tukagera tugashyiramo imbaraga mu gukosora. Ariko ubundi abakora packaging bafite ayo mabwiriza, bafite ibiro aho mwageze hose nyamwabonye iminzani, bakagenda bapima bakurikije uko imiryango ingana, hanyuma bakayigezayo ibyo biryo. Gusa iyi gahunda ikunze kugarukamo ibibazo bikomeye birimo gutanga ibyo kurya bidahagije, ruswa yakwa na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze, aho abaturage bavuga yuko mbere yuko ujya kuri liste hari igihe mutwara sibo cyangwa mudugudu akwegera akakubwira ko niba utamuhaye amafaranga ingano runaka utazigera wisanga kuri liste, kandi nyamara koko liste yaza ugasanga nturiho. Hakaba harimo n'ikibazo cyo kuba hari bamwe bahabwa akawunga ntibahabwe imboga bazakarisha zigizwe ahanini n'ibishyimbo. Ibarushimwe bihoyiki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali. Imiryango 173 mu bice bitandukanye by'umurenge wa Kimisagara niyo yashyikirijwe ibyo kurya birimo ibishyimbo ndetse n'akawunga. Ibi byatumye tunyarukira kuri site yo mu murenge wa Kimisagara ahakusanyirizwaga bino biryo banabishyira mu mifuka kugira ngo bishyikirizwe ababigenewe, aho iyi mirimo irimo gukorwa n'urubyiruko rw'abakorera bushake. Aha uhagarariye urubyiruko rw'abakorera bushake muri uyu murenge wa Kimisagara aratanga ishusho yuko barimo gutanga ibi biryo n'ikirimo kugenderwaho. Nitwa Sibomana Iraguha Jackson, nkaba ndi Vice Coordinator wa Youth Volunteers mu murenge wa Kimisagara. Nkaba ari njye ndi gufasha urubyiruko rwo gutanga ibiryo hano mu rwego rwa coordination, ndetse n'ibiryo ku buryo bigera kuri site neza. Ibiro turi gutanga ku muryango ufite umuntu umwe n'abantu babiri, turi gutanga ku bishyimbo dufitemo item ebyiri, dufitemo ibishyimbo n'akawunga. Ibishyimbo turi gutanga ibiro 2.8, tugatanga kubwo ni ku muryango ufite umuntu umwe n'abantu babiri, tukongera tugatanga dukurikije kuri muryango ufite abantu 3, 4, 5, tukabaha naho ibishyimbo ibiro 7, kongera afite umuryango w'abantu 6 kuzamura twabiye ibiro 12 n'ibice 5, nayo ngo turi gutanga kuri buri muryango. Nta bashobora guhumiriza bikaba byacu iruhande. Oya, turabicunga cyane. Niba mwarebye neza ku modoka, dufite abantu bari gukoresha imodoka, z'abana 3 bagenda bacunga ko ibiryo bijyamo koko ari byo twateganyije, kuko dufite amaliste. Niba dufite abantu 20, imiryango 20, ubwo iyo modoka ibihagaze abana 2 harubara n'uzana ibiryo kugira ngo bya biryo hatagira n'ibica ku ruhande kubera ko wa mwana ashonje agashaka kubicisha mu nzira y'ubusamo. Turi kubireba cyane dukurikije n'umubare dufite. Mutangira sange mugasanga? Dutangira saa moya za mu gitondo n'aho tugeze hano, ariko cyo gusozaho dusoza ibiryo birangiye. Ariko iyo tubonye ibiryo bigihari kandi tugomba kubitanga umunsi kuri cyo bikibe tubanye byinshi, turangiza saa 2 tugataha. Bamwe mu bakuru b'amasibo baje gukurikirana ibiryo bigomba gushyikirizwa abaturage bahagarariye bavuga ko ari akanyamuneza kuri bo, ngo dore ko bamwe mu baturage babo bataherukaga no kwatsa imbabura. Ajya bavuga ngo nta muntu uterwa yiteguye. Ubwo rero byaradutunguye kuba twarongeye gusubira mu rugo, ariko nyine ubwo twarabyakiriye n'abandi sibo kugira ngo tugume mu rugo ni ukubera iki cyorezo nyine. Urabyumva nawe. Ibyo murimo guhabwa murabona birashobora kubacuma igihe kingana iki, ibyo bije kubakemura iki? Ni ukuri bije tubabaye cyane, kandi abaturage bari kubyishimira kuko bari bamaze gusonza birumvikana.
none ubu bwo bamaze kubibaha bari kwishima rwose yuko biri kubageraho neza ibyo abari abanditswe nyine biri kugeraho rwose bari kubyishimira bati twari dushonje none biratwunganiye biradufashe ara bari batangiye kubwirirwa cyangwa kugurara iyo byari bari bahari pe bari bahari urugero rw'uwabwirirwa gase tuvuge nk'abamotari urabyumva niba yatwaraga moto yabandi ya Verisaga sibyo none kuva ya Verisaga rero hari uwo byagiye bitungura bigasanga yamaze kuverisa nta yandi ku ruhande asigaranye ubwo rero bari kwishimira ibi biryo barimo guhabwa rwose kuri tere nta kindi tukora tufata imodoka tukabipakira bakaduha urubyiruko rubishinzwe tukazamukana narwo twarangiza tuzamukana narwo tukagera kuri tere mu mudugudu tukabishyira kuri biro kuri tarasi ya biro yacu urubyiruko rukazaza rufata liste rugasoma rukajyana n'umutwara sibo buri muntu bamugereza mu rugo aho atuye nuko tubitanga kandi mu by'ukuri nk'umuntu ufite umuryango guhera ku bantu batandatu kuzamura arafata ibiro 25 bya kawunga arafata ibishyimbo ibiro 14 n'igice ufite umuryango wa batatu batanu arafata ibiro biri hejuru ya 12 mvuga ngo birahagije umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara havuga Zigasharire avuga ko nubwo iyi gahunda yaguma mu rugo abaturage biteze ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ko bashobora gukomorerwa cyangwa se hakaba hakongerwa iminsi ngo ko nta mpungenge kuko abaturage bashobora kwicwa n'inzara dore icyo ashingiraho na n'imiryango yatoranijwe ku rwego rwa buri sibo noneho amarisa kusangwa ku rwego rw'umudugudu natwe turakusanya ku rwego rw'umurenge tumaze kuyagenzura ndetse na komite z'imidugudu zarangije kuyagenzura ndetse n'inama y'umutekano ku rwego rwa kagari n'umurenge turasuzuma kugira ngo turebe niba koko abo tugiye guha bujuje ibisabwa bivuga ngo niba abandi batari muri ya mirimo yakomorewe iriho ikora abo rero nibo turi guha ubu ngubu muri umurenge wacu tukaba twahaye abaturage bangana n'igihumbi n'ijana na 173 biyongera kuri faze ya mbere twari twahaye 2241 nubwo ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bitaraterana ibisibya bica amarenga ko ibyumweru bishobora kuza kongerwa biraterwa n'ubushishozi bw'abagize inama y'abaminisitiri ubwo byo ntitwamenye ko biza kuba bimeze ariko dukurikije nanone ko byari bimeze ejo bundi ubwo bapimaga mu midugudu urabizi ko ejo bundi duheruka gukora hakaheruka gukorwa ubushakashatsi ngo ariko iki icyorezo gihagaze ikigaragara nuko n'ubundi ubwandu bukiri hejuru rero ntago byabitunguranye abantu baramutse basanze ko abantu bakomeza kujya muri lockdown kugira ngo tugabanye bwa bwandu abantu badakomeza kwanduza baramutse bongereho ibindi by'umweru hari bukurikije uko depo ihagaze hari uko imiryango nayo yabisigaye isa nk'iyifashije ishobora kuzagira ikibona ndetse n'abangaba bashobora kuzabashiriwe bakaba bakongerwa ikiriho nuko nk'ubu ngubu abantu twahaye urumva n'imisi 14 urumva turacyafite ibyumweru bibiri imbere hafi n'imbumva n'ibyumweru bibiri nabari twari twahaye ubushize ni mu cyumweru gishize nabo turacyafite hafi icyumweru n'igice rero abo bandi ntekereza ko nabo bashobora kuba bagira ikibazo cyo gusonza nabo tukabakwitabwaho kuko nk'uko inzego nkuru z'igihugu zabitugaragarije nuko ubushobozi bwo burahari bwo kwita kuri abaturage bashobora kuba bagira ikibazo cyo gusonza iki ni igikorwa kirimo gukorwa mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali cyo gushyikiriza abaturage ibiryo mu gihe umujyi wa Kigali washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu gihe abaturage bo mu bice bitandukanye byo mu nkengero z'umujyi bavuga ko nabo bashakiraga ubuzima muri Kigali ngo kuri ubu ngubu imbabura bazimanitse bakaba basaba ko nabo iyi gahunda yo gutanga ibiribwa ku baturage bakomwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 nabo yakabaye ibageraho BTN TV mu murenge wa Kimisagara wo mu karere ka Nyarugenge ndindahiro Valence Papi.